Abo ni abagize imiryango isaga 150 yo mu karere ka Nyamasheke kuri ubu batavuga rumwe n'ubuyobozi ku mpamvu z'iyimurwa ryabo. Abarebwa n'iyi gahunda ni abatuye mu mudugudu wa Kabuyaga wo mu murenge wa Kanjongo hafi y'isantere y'ubucuruzi ya Kirambo. Ubuyobozi ngo bwababwiye ko bagomba kuvanwa aho batuye mu rwego rwo kubarinda kwibasirwa n'ibiza, bugarutse ngo noneho ngo babwira ko ngo aho batuye ari mwa leta ku buryo kuri ubu batazi impamvu nyamukuru ituma basabwa kuva ku butaka bitakwari ubwabo. Bamwe muri aba baturage baganiriye na Radio Ijwi rya Amerika dukesha inkuru harimo n'abavuga ko aha hantu bahamaze imyaka isaga 70 bahatuye. Babanje kutubwira ngo tutuye mu biza. Ibiza tudutanze ibitekerezo mu nama ngo yango ntituzongere kuvuga ngo dutuye mu biza, ngo tutuye ngo mu gishanga ngo cya leta. Igishanga ntambago kigira ku buryo bavuga ngo abaturage batuye mu mbago. Ese ko ari kuhazana ibikorwa by'amajyambere, bari kuhazana ibikorwa by'amajyambere ari mu gishanga. None si leta wari kuyirengera ikagukundira, ntibyari gushoboka. Nibura ari kuzika kubwira ataha ni mukwanje. Wenda uhatuye ariko ari ugucumbika. Ibyo ntibyigeze bibaho. Mfite imyaka 70 yuzuye. Narahakuriye na data arahanziga naba ashaje kugeza amagengo. Ntabwo nigeze mbona hari amazi aduterano aho twibereye. Ese ibyo biza basokuru batigeze bagira bije kubera twebwe dusigaye turabuzukuruza. Aka gasozi ke Kabuyaga abasirikare batuyeho tekari kadutera ngo gahirime have ikiza kize kiduhirimeho. Hana kazimba ka mugoshya tekari gahirima ngo twumve hari umuturage wapfuye. Umuturage wa hano wigeze ahura n'ibiza by'ikivo, agahura n'ibiza by'umukingo, agahura n'umutingito w'ibindi bibazo ajye hano yisobanure. Ntawe nk'umwe ngumvita abana batandatu ubutaka mfite nibwo batuyemo, kandi nanjye niho bampaye, nanjye aho batuye niho nabahaye. Baramutse batwimuye uburumva ko kwabari nko kutunyaga, ntabwo kwabari ari ukugira gute, kwabari nko kutwambura. Birababaje kumva umutegetsi aza akakubwira ngo uravaho ugende, ntaho akubwiye uri buje, nibyawe ntabwo abihaye agaciro. Umva si byo wowe wabyakira gute? Twebwe icyifuzo dufite nk'abaturage batuye mu mudugudu wa Kabuyaga baturekera mu butaka bwacu kuko ntacyo budutwaye. Niba twimura rero ntabwo ari uguterura, ntabwo turi ibigande kuri leta. Nibyo jambo rya nyuma nkubwiye. Nibaza ushaka kugura agure ampa amafaranga twumvikanye. Niba bumva ko twimuka babona ko ari ahabo, nibaduhe ingurane cyangwa se baduhe ikitujyana ko tuza ahandi. Aba baturage bakaba bavuga ko iki cyemezo bari babwiye ko kigomba kubahirizwa bitarenze mu kwezi kwa 12 k'umwaka washize 2022. Kugeza ubwo Ijwi rya Amerika ryakoraga iyi nkuru, ubuyobozi bw'akarere ka Nyamasheke ntacyo bwigeze butangaza kuri iki kibazo.